Mbifuriza ibihe byiza, guhirwa no gutunganirwa nka Iradukunda Ntwari Rive, niko mba nabisabira subscribe. Nifitiye umutumirwa imbere yanjye, reka tumuhe umwanya twibwire. Wo kwita ngo iki? Jonathan. Irindi se? Mudaheranwa. Mudaheranwa. Ariko agataziro bahita Sererwa Babuji. Babji, amakuru se? Salama. Twongeye kukwakira muri mikoro na kamera za Rukamyarungu. Yego mwana mayi. Biracamo. Biracamo. Aharijya ngo bimeze bite muri iyi minsi ngo kubabazwa n'iki? Byatuze kama mwana. Byatuze kama? Muri ino minsi byatuze kama. None se igitekerezo ufite muri iyi minsi ushaka kugeza ku bakurikira Rukamyarungu ni iki? Ngiye kuba abanega mwana. Abanega ngiye kubabwira bapowe. Turi muri corona. Bapowe. Bita kunyunya kandi nabivuze. Tunyunye. None se Babji, amakuru. Salama. Ariko ngo ntuheruka n'agatama, niko uri kumbwira. Shamwana byatuze kamba mwana. Kwe no corona. Akazi karabuze. Karabuze byatuze kamba. Inturo yaraboroze. Gwiki? Inturo yaraboroze. Ongerejwe. Inturo yaraboroze ndagaza. Nguri ifi ya hehe? Mu mazi. Ifi yo mu mazi. Ariko ku mucanga. Wagendeye kuki ujya kwiyita ifi yo mu mazi? Shamwana mama. Hari igihe ugera ukamanuka wangu. Ukagenda ugasanga ifi yo mu mazi hasi ibera ku mucanga. Ahubwo ati nanjye byanyobeye. Zamuka. Nanjye byatuze kamba. Abakinnyi bo mu Mavubi batanu zini bangahe? Mu Mavubi sabara batipe mwana muraje mu cyusi nkora. Nibyo ntekereza. N'uburigi mbafite. Ntabwo n'umukanda se. Bare abakinnyi abo nemera ariko nabo igihe ntabwo binande abiri yamana. Uzi bangahe? Umva. Buriya abo narinzi. Mu byatuze kamba. Nase nkubwire ngo mbona bucya Desire, mbona bucya ibitiniga siwezi kane. Igiswahili urakizi? Cyambofu mbofu. Mbofu mbofu. Mbofu mbofu bivuga iki? Mbofu mbofu ni igiswahili cya fake. Ntabwo ukizi neza no kwagutoragura. Ariko ndagerageza. Ubu ufite imyaka ingahe harya? Ngiye mfite imyaka 42. 42. Wavutse kangahe? 79. 79. Canga irangi wumva. Ngo ucanga irangi nyine yibaye nawe. Gucanga irangi no kugira gute? Gucanga irangi. Ndigara mwana mayi. Bari mwo n'abantu ushaka no kubwira. Ati iyi si mugiye kwivanga gute? Bikamuyobera. Iyi si mare arajye mu bitiyo bingahe? Bikamucanga. Ibitiyo bingahe byiki? Umucanga ugiye kuvanga, ugiye gucanga isimu. Ihe sima arajye mu bitiyo bingahe? Ni ibitiyo 10. Umufundi akirarira ngo ni 20. Nubwo usanga ngo byaturitse, niyo mpamvu gucanga irangi nyine. N'abadicanga irangi. Ariko imvugo 10 wazanye muri quartier ni nyinshi mabuji. Mbwira mu 10 nyine. Marama n'ibihangano. Nk'ubu ugiye uzi ko ujye bamugara ngo mwana mayi. Kuno wori. Kuno kweko gakwaya. Ngari kumwe na Domitira. Ngo bakunda byacitse. Bakunda byacitse mwana. Mwana mayi bakunda byacitse. Ubu tuvugana gutyo. Mu gitondo cya kare. Hari ubona bazindutse bihumura. Ariko zaye zishya. Urugero ni nko kwande ziri gushya se? Ntawe mvuze. Nabanzimuye kandi nta muhanzi uzimura. Uri umuhanzi se? Ntabwo ndi umuhanzi, ahubwo ndi umunyamakuru. Uri umunyamakuru? Ngaho duha amakuru nyine y'ikaritsiye. Nayahameze ati. Agasima karapfuye Babuji. Kishwe ni iki? Iyi corona mwana. Iyi corona. Nayo byatuze kama mwana. Byatuze kama. Byatuze kama. Ariko se nk'ubu ngubu hageze umuyobozi ukomeye ukubona kuri Rukamyarungu akifuza ngo agende akagutumira ngo muganire. Tuzamusure. Wabyemera? Nabyemera. Dutere story y'umuntu bigeze gutumira se ngo bigatugika. Umuswa byatuze kama nase. Umusaza umutipe yakoze ibihangano. Birangiye abana barayiyemwa bati umuntu turamushaka. Abwira baje pati mwageze. Abajepe nacyo bari nababwiye bayize ngo yakoze amabara. Abakubeta ye ya modoka nyoza urayibona. Muhite mureba kandi abana bari bamukeneye. Abajepe bahita batakarayo. Urabyumva nawe. Ntashaka ibyo yakoze biragukoraho pe. Atikoze kunywa mu muhambira habari. Ngo bageze baragiye nyine baruma no kunyunya. Kwagira si ukunyunya. Ese kumumpara amapyisi wangu. Nakoze iki? Ate leta umusaza wamusinzi. Ngo wagezeyo. Ngo babuji yahise agerayo ndagwasika. Yikubita muri salo. Abana baramwishimira. Ariko ngo bamugejeje ameza atese. Byatuze ikamba. Yavunaguritse. Gake. Inturo yabo roza. Nuko bamugejejeyo bigenda gute? Ubwo abana ategeka. Amaticara. Ariko naguwe pe. Ndashize ndakasha. Ndakwe pe. Ese wabaye iki? Ndakatabaje pe bose. Vuga cyane. Atabakubise. Heruka gushakaga. Nsige nari mbizi. Humura. Mu gusohoka bamuhaye imodoka yava. Umusaza. Bamanuka ry'umunyenga. Ngo ngiye kuzira inkoni ngo manutse muri rava. Manutse muri rava. No maze bati icyo dushinzwe turakizi. Ntabwo twari tubizi. Ntabwo tuzi ko ingangi yatose. Ntabwo tuzi ko ingangi yatose. Ingangi yatose. Ingangi yatose se bishatse kuvuga iki? Mwana mayi ingangi iratota wanjye. Bigenda gute? Henda kisegura impiri. Ingangi yatose. Aba wewe kujya uganya umasanga isi zose wa mwana. Buriya ngo mwana mayi. Ifu amazi. Ba nta muntu ari ingangi wifuza imvura. Kuko ntakiza uwishaka n'abanyarwanda bayishaka. Ariko noneho nta muraro ukunda imvura ari ingangi, nta muntu ari ingangi ukunda imvura. Kubera iki? Abatwikiriye. Ase ubu uratevera ukajya mu gihuru neza ukavuga ati uranyunya mani. Kandi igihe cyose mbikubwira. Kandi izina ryo kunyunya igihe cyose. Abantu bose bamaze no kubyakira banayibonye ko mpamivuga. Bose mbana abantu baturage benshi nkumva umuntu uvuye mu Gasagara, umuntu uvuye za Rugende ukunyunya bikanancanga. Ariko ntabwo bazi kunyunya ari we. Umuntu aranyunya. Imbikubye. Byatuze ikamba. Nta murara wifuza imvura. Kubera iki se kandi yeze imyaka abantu bakayiha? Umva ntabwo twanze imvura kuko imvura iguye abanyarwanda ibishyimbo bikera tukarya amaserwa mwana mayi nkajya gusarura ibishyimbo nkazana umuba kanabihura nabyo ni byiza. Ariko mu bw'ukuri ntabwo ari abavubyi. Ariko abantu ntabwo dukunda imvura kuko turanyagirwa. Ase watangiye kurara ingangi ufite imyaka ingana? Ni myinshi. Nta n'uwarubara. Nabaye ahantu henshi cyane pe. Nabaye za Gisenyi, muri Rubavu, ndara ingangi, mva muri Rubavu njya mu Ruhengeri, ndara ingangi, kuva navuga ntabwo ndakodesha inzu. Jye n'ingangi nanayimenyereye jye babuji. Ariko se nigeze kumva ngo bakubakiye inzu ariko? Oya, ni dogiteri yanyubakiye inzu. Dogiteri yararembye abona ko ari ibihangano bya Fari Hazari. Ubwo dogiteri yanyubakira inzu. Hari umudamu twari twarabyaranye. Ubu muteretsemo. Bamushyizemo mbana we mbana azanteza ikibazo. Mpita ndamwihorera. Hari impfu nyinshi cyane mana z'abagabo n'abagore. Ntabwo mbishaka. Ubuzima bwanjye nabumenyereye. Urayisigira wigira mu ngangi? N'ubu ndacyari mu ngangi igiye babuja. Ndacyari mu ngangi igiye ngubu. Ariko inzu irahari, ariko ngiye kugira ngo mazane stress nyine mu mwice cyangwa nyice. Nakomeza ingendo zanjye. Mwarwanaga kangahe nko mu ijoro se? Ye, buri munsi ari ingwera ndagaza. Yo para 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 para. Ye, buri munsi nta mahoro. Ase uwo wigeze kumbwira uzatera inda y'umuharo ubu bigeze? Umwana agiye bana bari abantu mbona bagenda bayembayemba. Barahari benshi cyane. Ntabwo ati rero ntazi uyu muntu leta. None leta nkukundira nza gutera inda y'umuharo ndagaza. Ubane n'igikuku ubane. Nta mwana wanjye uzabona. Nzaguha igikoko aho. Kuko nanjye ndicyo. Nguko. Gatse ntabwo ujya wikora ku ipantaro. Zarugende. Sibezekane. Ntabwo ukunda indaya. Karakara wapi. Nta cyiza cyawo mwana. Kubera iki? N'abagome. Indaya mupfikise. Indaya. Niyo na uramuhanze niyo nazana n'inkoni. Yabivuze ngo iki tubwire mu gihangano. Mara mu gihangano. Yituma giye ntakora indaya. Impamvu nzanga muri jewe. Jewe ari ikintu nagize kubona jewe. Umukire afashe umudamu. Makwita mu modoka yarava. Ijya guserebura. Bagezeyo umugore yaramusanze. Kumusana kubwo no kumugira gute? Umva yarakwanze nyine, abonye undi nyine. Abonye undi. Kandi waje n'igare. Waje n'igare. Ngumva ngo bugiye ngo tumva ngo nabonye n'undi sha. Ugiye ngo nabonye n'undi ngo nahejo. Ngo abana ariko. Ngo bikurikirane ngo usanga abana. Kubikurikirana ubwo no kugira gute? Abikurikirana nyine ntuyibona. Kigiye wapi? Giye nsanga abana sha. Nabo nyine ni inshuti. Inshuti nayibona. Ugira usanga abana. Umugabo yarahareruye wangu. Ajya mu mago. Ajya mu mago. Ajya gushaka ajya kureba abana nyine. Nta musize rugende. Yora. Yora bivuga iki se? Yora. Sha mwana ureme nkunda kuvugisha. Yora ubundi kuvuga ngo yora. Ndemeye. Ariko mbwira urwego rukomeye wifuza kugeraho ni nkuru. Sha mwana ma. Uzi nifuza mwana. Nifuza amahoro gusa. Ndi umukene pe ndi n'umushomeri. Ariko niyo mbonye bagenzi banjye barwanya birambabaza. Akenshi bakunda gupfa iki se? Guharira. Guharira. Bagaca mu magambo bagasererezanya mpaka bakagaruka. Uginguza ukuntu bigenze we. Mfasha gusere. Ngo wa mucanga. Ngo natwaye ingorofani ngeshatu z'umucanga. Ngo noneho nguwo ngo watwaye ngeshatu ngo twapimuye ngo usanze ngo watwaye kabiri. Ntabwo mbishaka. Ntabwo nahise ko turi ku mihanda. Ariko ngo agasima ngo bimeze bite? Sha byatsi zikamba. Karugende. Corona mwana. Corona. Ngiye n'inzara igiye kunyica y'agaswera. Ariko ari inzara na corona utinya iki? Ari inzara na corona utinya iki? Sha ntinya inzara mwana. Reka inzara iryana mwana corona se ni ibiki? Corona se kare bisanzwe. Unaze corona nzara ibiryo mwana. Cyambere n'umukanda mwana. Umukanda gute se? Ni inzara babudi. Corona ni ibisanzwe. Hari nabo imigenda na shama basanga makona ariko shakiwe kona se kona irahari nyine yatubangamiye. Ariko nawe nabandi babyumwe ungiye kona yanjye ni ndya cyane ni inzara. Inzara n'inyota se ubabazwa n'iki? Bazwa n'inzara. Asinyota n'inzara ntabwo bitandukanye. Biratandukanye nyine. Irindazi n'umukandara ifata mu nda. Ubwo ukoresha iki cyane? Cyane se. Iyo mbonye akarendazi n'umukandara wanjye ndahambira nkiyubaka. Urya nk'amandazi angahe ku munsi? So kunyunya se. Shabwo nigiye se njya amapaki shabwo namenyera kurya byinshi cyane se nabikura he. Nabikura he mwana. Niko akase ngende gushaka ushaka umugore. Ujye mu rukundo. Aba bafite bose mbona byaratuzikamba. Byatuzikamba. Nta bagore hanze ni Habimana. Ese ngo njye nibuze mbone n'umushake n'umugore. Njye ubwanjye nibuze. Ninshake n'umugore. Ariko man mbwira abahanzi batanu ukunda bakubaka ibihangano byabo bikaba bikwemeza. Sha mwana umva mwana ngure babuji. Teacher. Abahanzi bahanga n'ibihangane tuzabaho. Nta warubara. Ariko imvugo haraye muri iyi minsi ngo ni iyi. Iyi minsi muri minsi imvugo mfite. Banyunye man. Banyunye koko. Umugabo yanze umugore. Kubera uburibwe. Uburibwe. Ase usanze umugore n'umugabo bari kurwana wakora iki? Reko mbabwira rero. Iyo mbanyuzeho. Barimo bacagurana. Akwihangana. Imbisi yahindutse naye murahindutse. Mwanyuye. Umugore uwundi umugore atarabona kawunga. Umugabo yazindutse mu gitondo akajya ku gasima. Urahabona hariya twicara. Si ku ndege. Turindira. Utavuganye. Ese David aramanuka makaraka. Ese yaje aramakaraka. Umugabo saa sita akamanuka akajya mu rugo. Umugore akagira ngo wenda yakoze katakoze. Ngumva ngo nese ngo nta bugari. Umugabo ati nahebye. Ngo yanywereye murakoso. Byaheze kandi byatuzikanga. Byatuzikanga. Yahebye pe. Ariko se amafaranga menshi wanywereye nanga? Amafaranga menshi wanywereye umunsi umwe. Kuva navuka. Oya umunsi umwe. Umunsi umwe. Njye ntabwo nyandenza nigeze kubona 5000 ni rimwe. Ni kera ariko. Nabonye agaseke mbona inoti ya 5 mpita naserebura byataye bahise banamfunga. Kubera iki? Nankoreye 5 baramfunga pe. Bari ubwa mbere. Nankoreye 5 mpita bamfunga mwana. Uburaya kogotse urayamaze. Nagiye mbega nanyuze we ntakawe ntanywereyemo. Niruka meze nk'umusazi. Wanywaga iki se ubwo gituma buri kanya unywa? Kareka nta kayasi. Nkamira. Akayasi ni agaki? Akayasi ni agaki? Akayasi nyine kure yamaye rukibaho. Atse ko ngo byatuzikanga kunywa. Aho ngeze nkamira. Birangira byatuzikanga. Birangira byatuzikanga. Ngaho mbwirira abantu bakurikira Rukamyarungu ngo nimukore subscribe. Ese mwana mayi. Subiza abavandimwe mwana. Bansuhurize nyine. Papepe. Ye babuji. Ndabubaha. Tuba twicariye twiganirira kuri ibibazo by'isi. Uyu ni umuvandimwe wanjye. Nta wundi nubaha niwe. Nta wundi wanjye. Umuntu wasinze umufata gute? Yewe umusinzi mufata nk'uruhinja. Kubera iki se? Ituma nkunda umusinzi. Umusinzi nawe ntabwo uruhinja narwo. Ntoza uri rurira nyina. Arwaye mu gutwi ntabwo babumvarira. Ariko nyina ntamenye ibyo ari byo. Umwana wanjye umwana mwakabyara mu cyo munda. Kimurya kindi arwaye ugutwi. Umusinzi nawe umuntu agenda yemba yemba. Bitewe ndimo ndigendera. Zamuha amahoro. Ariko usindishwa n'amacupa angahe? Muranyikubaza. Ntabwo nzi ko ntabwo ndindayitigira. We tuzahazwa n'ikibundi. Ndabizi se. Mbwira wumva wahazwa. Turijuta ntabwo duhaga amana. Ariko se usaba iki nupfa? Umunsi uzapfa urumva wasaba iki abantu? Cyamana igihe muzanimwe muzabivuga. Njye ntabwo mbizi sinzi isaha mwana. Tuzabigenze gute abazaba bakiriho? Ni akazi kanyu. Muzabikora. Muzafata izi serwa yagiye. Yagiye yasanze barasita b'inshuti ze. Nabo baragiye. Uzasanga ba Vigi baragiye. Sinibona baratabarutse uko babyita. Wumva uri intwari? Wumva uri intwari? Muri mwebwe ndi intwari kuko turakundana kugeza ku isaha mpumeka umwuka wazima. Numva namwe muri intwari. Uzabwira iki umwana wawe mbere yo kugenda se? Ntabwo azamenye nzagenda kuko ntabwo azi umunsi ntabwo awunteguriye. Ahubwo azumva ngo papa arapfuye. Ariko nk'iyo muhuye tumugurira gake. Umwana wanjye ndamubwira ngo mwana wanjye bite? Sawa. Ariko se ngo mfite umuhungu nawe ntazi ko sobanutse simbizi. Isambu ni hasi ntayiriye. Ntacyo. Nibyo. Mfite umwana umwe wenyine. Wigeze utunga telefone? Kuva navuka nabwo Kamanzi yarayimpaye barayenyiba mana. Shaka Kamanzi yampaye telefone ahita Kamanzi yarambwa ati akira telefone. Birangiye barayinyiba. Ariko nariyubatse. Aha ni iki kintu cyatuma ugurisha nk'ipantaro yawe se? Ni iki kintu cyatuma ugurisha ipantaro yawe? Ngurisha ipantaro? Nyifite? Aya ngurisha ipantaro mwana ingabire mana. Ingabire ngurisha. Ingabire ipantaro tu ni iki cyatuma uyishyira ku isoko ukayigurisha? Mwana ubwize no kuri. Ntabwo nagurisha ipantaro yanjye ahubwo mugenzi wanjye wambaye ubusa abona ko byatuze ikamba yakwambara. Ahubwo ikibazo ni uko kutimuha ntayigusubize akayinywera. Si oya nta niyo bananywera simbibona se hariya. Ni iki kintu se wabonye kuri televiziyo kikagushimisha? Iyo cyashimishije Babukare na Watoto Sikoro n'abavandimwe banjye baranankunda. Baranankunda byataye nkuko nawe nkunda. Mfite abantu benshi cyane bankunda muri jyewe. Ndi umushomeri pe. Ariko ndi umushomeri wiyubaka. Kabisa. Inzara yanjye ntiwabimenya. Iminwa umuntu inzara yamuriye iminwa iruma. Yakongereza kugira ngo nyumutse. Iminwa yinda yumutsa. Abantu bakanambona. Ese ariko rabaye gute? Ntabwo ntekereza icyo umuntu ko nawe kiba kindeba. Ndanyunya. Ufashe nk'igisambo cyakwibye wagikorera iki se? Mane kangwize kure. Sinkunda n'ibintu byiba. Nyine we cyakwibye kuko utabikora. Je nubwo ntabyo ngira batwara. Ifashe umujura. Ntabwo namujyana kuri polisi. Cyangwa za transit ngibiki. Ntabwo tema igitsi. Ubwo se urumva utabumwishe? Oya. Ibaza ari umuntu wo kugasima mugenzi wawe. Umunsi umwana wo gasima undi wiyubye ngo ibise byayivamo. Akareka. Ugasima nguri ikijura wape sinzikana. Ikijura ngo ugasima. Sinshaka n'umujura ugasima. Nagende nyine ntabwo ndi kumwe nawe. Aho tubara ugasima ntabwo mbana n'ibijura ngewe. Wape. Ase ugiye nko gukorera ibiceri 200 bakakwiba 5 wabigenza ute? 200 akanya 5. Gusa urumva nyine singi ibyo byose se. Cya gihombo nyine. Ni cya gihombo. Ase bidobo ntiyavuye. Ejo bidobo yarirukanze. Azamuka umusozi. Bamuhaye 100. Ntiyagerayo. 3 rwasa. Ene zanyu. Cya gihombo. Ni cya gihombo. Umusaza yaravuze ngo nuhinga ikawa zikarumba uzaze hanze uhingemo ibigori nutunga inka 10 nta musaruro w'amata ubona zigurije usigara nimwe. Ifite agaciro. Wigeze uragiraho inka? Naranabaye umushana muragira ngo atabaragiye Imana. Inze no gukama manzi no kuvuruganya wanjye. Byatari. Inka se wakundaga yitwaga ngo iki? Muzo waragiraga. Ingwiza bagwiza sha. Ingwiza bagwiza. Yivugire gato twumve. Ingwiza bagwiza. Yivugire nyine. Washana ngo ngiye kuvugira ingangana no kazana ya stress. Hari ikintu ngiye tuvugana. Ntabwo ugiye nzaririmbira inka agiye mu bintu ugiye kuririmbira inka agiye naziririmbira. Ariko ushobora kuririmbira inka mu buryo gutya twateranye. Turimo tuganira. Ntabwo mpagaze aha ngo inka nazirimbira pe. Buriya nyuma wumva uriye. Nawe arabizi. Tukavugira inka ngo turazikunda. Ariko ntabwo ndivuzera. Nese Nyamabumba ubona ataragiye yakora iki? Rwa ruhare rwe rwari rwiza ahubwo twaheze mu nzira sha. Aha nsezere. Ariko Levi kamusezere mane tuvugane. Ngaho nsaba ikintu nyine wari ugiye kumbwira. Vire we. Sinicaye ku ntebe se. Abatwiganira se. Ibihangano byacu. Hanze ni habi. Hanze ni habi. Isi ntisakaye mwana. Isi ntisakaye. Irimo irava. Njye mbonye abantu bamwe b'inshuti z'ejo bundi. Barimo bashwana. Barimo bagingagurana. Mwumva mubwire ngo nzaniye ikigage. Ikigage ni umuceri. Ariko n'umuceri nawe ndawuzana. Ngo umuceri ngo nzane inshenga. Neza mugati se we yango mwago inshenga kuki watse inshenga wacatse wa muceri muremere nawe ntuhari. Burya warogi ikofi hafi aho. Arere icyakora kiza baririra mu nzu. Chamani ndo i Kigali. Reka dusezera abari badukurikiye hano kuri kamera. Babu Jim. Ko tuganiriye byatari. Tuzakomezanya. Kejo kasubuye. Aha ya Relive Iradukunda Ntwari hano kuri Rukamyarungu. Uko tumaze kwiganirira n'umusaza nde? Babu G, Mudaheranwa Jonathan. Ni mumukundire mumukorere subscribe nanjye muzinkorere ndabemera cyane inshuti zanjye. Bahereze peace cyane twikomereze. Ndakuba Babu G. Yes.